Bafana ba Bruce Melody, mufate inkingo uko bikwiye, kuko ibi bitaramo tugiye gukora muri arena, abantu ugasanga bageze i Kigali bigize abanyamujyi, udutera imitwe, wavuze bacoga mwaba wabaga iki? Ubundi iki kiganiro ni icy'umufana. Njyewe umuzanzanire umusani w'umuvana, turebe swa nk'abafite hasi wahereye ku gisupusupu. Ariko Illuminati si uko tuyumva, abantu bayirimo babaye, waba uri umurambo w'umuzungu, waba uw'umwirabura, uri umurambo. Abantu mwe mutanyumva nabi, ngiye kuvuga ngo wa musore wavuze ko Masamba yaririmbye ibishegu, ndarengana, yaririmbye imbuguyu ni mwemwe twabuze abavantara na Senderi yavuye yewe. Yes, reka nongere kukwifuriza kugubwa neza aho ukurikiye Sky Nation, aho uri hose hose. Nk'uko mumaze kubimenyera, ikiganiro ni umufana wo mubana buri munsi, ni DJ Sky P. Kuri kamera mba ndi kumwe na Joe. Yes, ahangaha afite umusore we Mukuya Abu Dhabi. Imeze gute, musore? Fresh fresh kabisa. Neza neza. Ndamushima Uwiteka. Umuntu wicaye hano wese aba ari umufana. Ndagira ngo dutangire utwibwira. Ah, njyewe nitwa Kavukire, umuhungu mukuru. Kavuki. Mu murwa. Uyu we nabo. Umuhungu wanyu Kavukire. Ubwo mpise ngira ikibazo, nimba uri kavukire, ubwo wafana umuhanzi w'umuvantara? Nawe ntukabaze ibyo uzi nka mwarimu. Ubwo se umuvantara naba naramumenyeye kandi ntaravuye? Mbese nimba uri kavukire ugomba gufana indi? Ndi Kavukire, reka Kavukire duhora turi ibyamamare. Arahatwitse umusaza. Hadashya. Ngize amatsiko, icyo cyamamare ninde ufana nacyo cya kavukire? Si ubwo iyo mvuze ako kantu nta nubwo uhita wumva? Ako kantu nkazi Kanombe tu. Umwana wo mu kajagari. No mu kajagari. Umwe wumvaga indege nk'ibihuha. Nyuma ngo akaza kuyimenya. Ahaha. Umwana usigaye ajya gukora videwo mu ndege. Reka reka. Dar es Salaam ayikozeyo mu nta bya Jaguar. None se nimba ari uwo mu kajagari, wowe uwa? Kicukiro siri. Mu Njamena. Ntamurekanya mani, uzi ko abantu ntanahazi, ariko turaturanye. Njye nkomoka Z-Town. Z-Town. Yeah. Ubwo nizini? Ya, mu ngoma. Mu ngoma. Mu muziki. Ariko uba ubona umunyamuziki agafana umuziki, icyamamare umuziki. Ibintu byose ndumva harimo za zi zi zi. Ziki ziki ziniya, ibintu nk'ibi. Yeah. Ase mfite ikibazo, ko numva abantu bose musigaye mwarabaye ba Bruce Melody, mubona mutazatuma abandi basani bamugira ishyamba? Uzi iyo umuntu akora ibintu byiza kandi bikunzwe, why not? Aba kumugira ishyamba ntabwo byakunda, kubera ko ibikorwa birigaragaza. Abandi nibakora neza nabo bazafana, ariko gufana buriya ni ku mutima, kubera ko abantu benshi baba bafite abantu bakunda, ariko nyine buri muntu wese aba afite ukora ku mutima. None se mu Rwanda twumva umuziki wa Melody gusa? Oya. None se ariko we niwe udukoma. Niwo bakoma. Nzakubita ikinyafu. Ariko buriya ikinyafu bavuga ni iki? Ni ikinyafu nyine, ngo aka kana ni ak'abandi. Reka. Sawa nyine. Agahita agatsibura ikinyafu ati jya umwana mwiza. Ubundi utubandi badukubita ibinyafu. Kariya kabandi rero nako Melody yakagize ikinyafu. Me ahora kigatsibuye. Sawa. Ese ibya ya miliyari urabivugaho iki, ko bamwe bavuga ko ari indyogo? Wumva nk'umufana we nta mwandoroide yari kuba yarakuguriyemo? Ariko se ibi ndyogo gute? Kandi konte y'umusaza wari ibyibushye. Urayizi se? Eh? Urayizi. Wese ntuyireba ukayimenya, ahantu amafaranga ntabwo uhareba ukahita uhamenya. Ni urugero, ariko ubu nawe ndabona wagira ngo urayafite. Si wabafana Melody nta mafaranga ufite? Oya, ahubwo. Ubwo se akoze event wayigishamo iki? Cyangwa bya bitaramo ajya akorera muri Aziya. Usibye ko ari nari no mu rugo buriya hariya. Neza neza, mubyuka ariho mukatira. Ku bantu b'abafana hariya ni mu rugo. None se hari abantu benshi bakomeje kuvuga ngo iriya miliyari ngo ni indyogo? Ariko abo babivuga asinya amanuza amasezerano bari bahari. Kuki bavuga ko ari ibihuha kandi batari bahari? Aya, tubwizanye ukuri. Wenda umuntu wari uri kuri terrain, sibyo, ashobora kumbwira ngo ni ibihuha, bamusinyiye 100,000, kandi batari bahari babwirwa n'iki ko ari ibiryogo kandi umuhungu yari bashyize hanze? Nyine abantu baravuga bati nta company iri hano mu Rwanda yakwemera kurekura miliyari. Ugiye gusinyisha noneho umuhanzi. Kubera? Baravuga bati na Rayon nta muntu urayikorera ako gatendo. Ngo ujya uvana ubuntu bwa wese ubu Rayon Sports ko ifite abafana, si abakene. Noneho aba Melody. Uzarebe ko urumva shampiyona itajya kurangira barivumbuye, abandi umupira basigaye bajya ku kibuga batabishaka. Noneho aba Melody ni abakire, abafana ba Melody ni abakire gusa. None? Neza. Wowe Neza. ntabwo ubibona se? Ubwo waba uri kavukire ukaba umukene ute? Urugero nkawe kavukire, ni nk'amafaranga ngaho utarenza ku gitaramo cya Melody? Cya Melody? Ahubwo si nayahe ntatanga ku gitaramo cya Melody? Wakweze ngo inota y'100 wa musore. Sawa nyine, 100 gusa. Abababababa. Uruyo. Umwabiri. Nicara VIP, nageretse akaguru ku kandi, ku buryo umusaza ari buze. Ewana, mureba neza, nta bintu byo kuvuga ngo guhengereza, ngo gukanaguzwa. Ah, kare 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 kare, mureba neza umusaza. Amadolari 200 ukayerekura? Imbere cyane. Me. Nihuta. Ariko buriya ubona Bruce Melody ataririmba yari gukora iki? Melody? Murebye kuri ukamwitegereza. Ariko azi nubwo ntagena Imana, ntabwo ntuwite basa, ariko uwo mucuruzi w'amakara ya Melody, kwa kundi nyine umuntu ucuruza amakara ukuntu abaza, ariko abikirere. Kita akadobo twagashyize ku 25, mwatatu. 25, 25, amakara meza ya Gikongo. Igikongo. Inyuma y'ishyamba, ishyamba iyo musaza. Urazi hari kavukire se buriya icuruza amakara? Kubera akazi kose ni akazi, bro. Ubu se njye buzi nkora iki? Wowe se? Usibye kuba umbona hano nifunze, uzansore mu kazi urebe. None se ko nduzambaye nka Masho Mapa? Ah. Kandi Masho Mapa icyo yakoraga twese turakizi. Sohoze n'ako kantu bushyizemo, ako kantu bushyizemo. Oya, ndakuwe. Marishari azi ubundi nawe uvuze marishari aranyibutsa nira ni kavukire, karatari kavukire ziraburiza. Ziriya ni inzanduro yi. Ni za Kicukiro santere. None se ubundi Aho urumva amazina yagiye afatika mu gihugu n'aya bakavukire. Nta munsi nta muvantara ufite izina. Mashari uvuze, ba Meddy bavukiye mu Ruturusu, urumva abantu nyine bagiye bafite fatikabilité, kavukire. Biriya birirwa bavuga ngo abana b'i Butare ngo bavukana atatu yisumbuye, ahubwo i Kigali. Ariko abantu benshi mugani wawe bavuga ngo za kavukire nta bwenge ziba zizi, wababwira iki? Are azajye kureba aho umusaza aba. Ubuhe? Melody iranze se hari umuvantara wayishyirira aba mu nzu yaka emu? Ngambwira umuvantara. Neza neza. Azasubire iwabo ni iki? Ariko burya ngo abakire ngo benshi hano mu Rwanda hari abantu bavuga ngo ni abavantara. Erega kugira amafaranga se ni iki? Ushobora kuba ufite amafaranga akwambara nka za Rupaca, nka za Sina Gerard, abantu nawe reba Sina muhuriye mu nzira. Sha basa ntabwo yakwemera ko iyo ugeze, iyo ugiye i Rubavu ku mazi uhagarara hari ahantu bagwije na kiriya kigabo nyine. Ubundi hari umunyarwanda yaravuze ngo ukivamo ntikikuvamo. Uko mwamera mwose mwabavantara. Ntawe uzarenga kavukire. Ntibibaho. Gute se? Abantu bifata bagatuka za kavukire ngo zarabwerabwereye. Ariko zabwerabwereye gute? Umuntu abwerabwerera iwabo? Kandi barambutse Nyabarongo babasanga muri Kigali. Nabo gusubirayo bizabagora. Bamaje bababanye supadifu. Tujye tubwizanya ukuri. Ngo Kigali si iryoha. Ama G yaravuze ngo azawugumamo nk'imbabura, none nazo zitangiye. Hagezweho gaze. Ubu arabona atari busohora akandi karirimbo, aba arashyira hasi ko azayigumamo nka gaze. Musa nushaka wisubireho, mbabura ntizikigezweho, we ntacyo ureba. Ngaho gira icyo ubwira abo bavantara bisubiriho be kuzajya. Gutaha se? Ese bava i Kigali gute? Nyine gira icyo ubabwira abo babikoma. Abo batwikoma rero, akantu nababwira, bro, wowe urumva, ngwino naragucumbikiye muri Kigali. Wowe kugenda ubunza utugambo ngo nta bwenge ngira, ariko reba ukuntu mpamagaze. Ku cyangwa cyangwa cyanjye. No ku cyangwa. Imana bwarampenze, bro. Hari icyo cyane umusigamo iki? Bwarampenze. Usigamo iki? Nawe rero, aya ni amafaranga umuvantara we yavuga ati, bukiza. Utajya kumwogosha. Amwogoshe jirete, mwogoshe bigenda akamuca senyitsa, atagura jirete y'atatu akayikoresha ukwezi. Mana, ariko tujye tubwizanya ukuri, bisa neza birahenda, bro. Ubwo ntushoje intambara kuri ku bavantara? Abavantara ese ubu nayishoza gute? Ahubwo bo bazashoza intambara kuri njye, bereke kavukire uwo ari we. Ni ukuvuga ngo umuntu w'umuvantara we. Umuntu nako tujye kubasana. Ubundi iki kiganiro ni icy'umufana. Njyewe umuzanzanire umusani w'umuvantara, urumva? Turebeswaga bafite. Turebeswaga bafite. Ese wahereye ku gisupusupu? Si uwa Rwagitima? Reba barakifaya. N'abavantara. N'abavantara. Ariko reba abana b'i Kanombe mu Ruturusu bari kugira akaviyuzi miliyoni mu munsi, mu masaha. Ariko hari abasani tuzi b'abavantara kandi bakubise. Nkande? Abani bose ni abavantara. Ushingiye ku ki? Izo Izo ni n'uw'inyamira niwe Bitare. Reba abani bara, ariko nabo baje bajya mu murwa mukuru wa Kigali. Kuki se bataje bajya i Gahanga cyangwa za Karembo? Sawa nyine. Icyaro se ubona cyari cyarabashizemo? Abasa cyari ariko nabo uzababaza ngo iwanyu ni natavuga ngo anyways. Iryose. Ni ryose. Waba se ni Nyamirambo? Kigali irakunzwe, hano yitirira ahantu ndabeshya. Kabosi avuga ko iwabo ari he? Nyamirambo. Nawe Nyamirambo se? Aha. Kandi yaje avuga ngo twavanye i Butare tugera ni Kigali. Ngo none reba ibyo amwita. Ngo none reba ibyo amwituye. None nabaza Kabosi iwanyu ni NYC. Man, Kigali ni fresh to. Ni isukari. Super deep. Ariko ubundi buriya Ama G yari yabanje kuri gataho ngo yumve uko super deep imera. Maze mu byaro ntabwo uzi ko abana arizo zibarera. Kubita igicupa cy'ikiritiro. Super deep kuruta. Ngo nuhawe ukarisitiya barakimutobera. None mu minsi mikuru abana urungano rwe. Kubita super deep, super deep. Kandi abantu bakuru nibo baha ikigage n'ubushera. Apfundikiye se biba mu ntara? Ndahamya ntashidikanya ko mu ntara bibayo. Nshatse kuvuga ko Bralirwa igarukira hano i Kigali, si hano Kicukiro. Kandi icyicaro cyayo gikuru kiba ku mazi yo ngiyo za Gisenyi. Ko batavuze se za Gikongo? Ugiye kuvuga ngo nuko hegeranye na Goma naho. None wana nzambe bana ba Kongo gana b'abasirimu abahanzi. Yes, bamwita Kavukire, umusore utangaje cyane. Boy Kavukire. Yes, umukurikiye kuri Sky Nation. Watubwiye ko ufana Bruce Melody, tubwire indirimbo ya Bruce Melody igukorera umuti, tubwire n'impamvu. Umuti muri iyi minsi. Tubwire n'impamvu. Akaririmbo kari kunyubaka ni Ikinyafu. Ikinyafu. Kubera ko twana turi muri Kigali muri iyi minsi twose ni utubandi. Dukeneye Ikinyafu. Bivuze ngo utu tubandi nimutadukubita tuzabamaraho iki? Usaba nyine nicyo tumva se akwagiye amana mukora ibanditse, ariko nta bandi ribiri sirimu abandi ribiri sirimu. Ubu ngubu urifashe neza neza n'abana ba pasiteri bise utubandi. Urifashe n'abana ba pasiteri bita utubandi. Utubandi neza neza. Uzarebe ko abana ba pasiteri benshi atari bo basinzi n'indaya n'ibisambo. Sawa nyine. Bariya bana ngo babakozi b'Imana bambaza. Ni ukuvuga ngo baba bazi uburyo biyoroheye. Ubwo babayeho bati utubyiniro badufunguye, ndaje nkubitane nabo. Amasa wowe uzankundire nkwereke abana b'Imana. Abantu bakomeye biyita abakozi b'Imana nibo babi. Cyangwa uzabibaze Pasiteri Theogene ubwati za Panafurike barawukase. Si umwana we najya mu kabyiniro azavuga ati papa yari Sodoma. We ntajya abona kari akantu ngo Sodoma turawukata migi na Panafurike. Umwana azahita avuga ati ahantu papa yabyiniye kuki ntajyayo ngo ndebe uwo munyenga. Niyo mpamvu rero abakozi b'Imana nabo bari bahaze reka. Ariko buriya ubona nka Bruce Melody yaza kuba ibiryo yari kuba ubuhe bwoko? Inyama. Akadahingwa. Ubuhe bwoko bw'inyama? Inyama yose iraryoha. Inyama yose ariko uzacunga ikintu badahinga n'ikintu utatema ku kintu ngo kizongera kimere. Wenda tuvuge ngo nk'agahene uragakuraho ukuboko mu minsi iri imbere kazashibuka. Ni ukuvuga ngo akavutse niko mushungera. None Kavukire iryindi koko. Avuze nabi. Kavukire turi abana beza bana. Ubwiza bw'indirimbo za Bruce Melody ubona buterwa n'imyandikire cyangwa n'imicurangire? Imiririmbire. Abasaza afite ijwi abantu rikoma abantu kabisa. N'ubu bwana bwirirwa bw'ubunyemera ngo bwavuye ku Nyundo. Azarebe bake n'isozi si bavuyeyo akudaciye ku musaza. Guha ijwi akabanza akakugorora akakumvisha umwimerere w'ijwi rye. Ni ukuvuga ngo niyo yaririmba ibitabapfu byavamo inyama. N'ibishegu se si bamushingije ibishegu. None se ubundi wowe ubona ari ibishegu gute? Ahubwo umuntu aririmba akoreka nkubwire. Hari akaririmbo ka kera nigeze kumva kitwa karimo ibishegu. Kameze gute? Niba ari akamasamba. Akaririmbo kavuga ngo nakubereye imwemwe oyama. Ako karirimbo urakazi? Yitwa Kanjuye. Iriya ndirimbo irimo igishegu wa musaza we. Uzagatega amatwi wumve. Ngo hepfo y'umukondo ngo imbuguyo. Ese igishegu kirenze kiriya ni iki? Ariko umusaza ari kwivugira ngo aragukubita banana si umuneke. Kokombure se hari utayizi, kasava si umwumbati. Sawa nyine. Noneho bari abasaza nibo barikura. Abasaza bafite igishegu umva cy'ubusaza ariko. Barekura kijimije. Barekura igishegu cy'insaza. Cy'abasaza. Cy'ikigugu. Abase umwana w'ikijyambwe ngo yakumereye imbugu yamenya ari ibiki. Ariko nta gishegu si ubundi mu ndirimbo buriya nanjye simvuze ko Masamba yaririmbye igishegu mwa bantu mwe mutanyumva nabi. Abanyamakuru ndabizi mugiye kuvuga ngo wa musore wavuze ko Masamba yaririmbye ibishegu. Ndarengana, ndaririmbye imbuguyu n'imwemwe. Buri No wese munsi y'umukondo. No munsi y'umukondo. Ushaka ibye nibyo yakuyemo. Ibyo nibyo byanjye. Ubwo nawe rero birakureba. Ubwo ndabizi baza kugenda bantumira mu mateleviziyo ngo mvuge ngo urabona, oya. Hari akantu kigeze gutambuka mu minsi yashize bavuga ngo Bruce Melody arenze Meddy na The Ben. Hari abandi bahise bavuga bati usibye no kurenga Meddy na The Ben, ati ntiyanafungura n'imishumi y'inkweto zabo. Ariko abo babivuga ni bande? Amuse wenda iyo umuntu yagutanze mu kintu aba afite experience, sibyo? Wenda bari abajene, kuba ari aba legend, ni aba legend kuko bamutanze mu muziki. Niyo mpamvu donc urumva niba Meddy yaramaze imyaka 2 mu muziki, Bruce Melody akaba ari bwa aje, urumva bari bafite ibintu byinshi bamaze kugeraho. Icyo nicyo bamurusha. Ariko umusa icyo nzi cyo ubu nonaha tuvugana, sibyo? Usibye kwijijisha, habaye aka event, nari ngiye kubivuga gusa, ubundi Meddy yayikorera iwacu muri arena, bagashyira agapeti nka kumwe Riderman yajyaga petit stade, si we muntu wayuzuzaga? Na use mu rugo ibaze, twebwe twakuzuza arena? Si wajya muri petit stade ngo kureba Meddy, Kinyosa ari hari ahantu jyanye wowe. Kinyosi yubahwe. Musa wubahwe. Umusaza ararenze, ariko man tujye tubyemera. Umusaza ntazi kuririmba. Mbwira akaririmbo, urumva, guhera 2019 umuzigo yashyize hanze ugafloppinga. Yose yose. Noneho iratwika. Hari ibandi ryitwa Eleme, mwana we, akanuza kahuye n'umunyutsi. Uransekeje. Ejo bundi mperutse kujya ahantu hamwe ntavuze, mbwira umuntu nti hari indirimbo y'umuhanzi runaka nayimubwiye ntindirimbira. Avuga ati cyakoze umusatsi sinzi kuririmba, ariko hari akantu nzi kuririmba. Ati ngaho ukandirimbira. Kumva mbona umusaza aritunnye neza, arihese, ati ele. Noneho urumva Element, wamubaza neza Kinyozi, kariya ka ele Kinyozi se si kagize aka ele? Neza neza. None niwe umuremye se? Oya, si Uwiteka, ariko niwe umugize Element. Kwanza uzanamubaza, uzamushake umunyamakuru mukoreshe akaganiro maze ati musa, Bruce Melody ni igiki kuri we? Uzakubwira ko ari ikintu kinini. Ahubwo bariya abagabo biyita ba Tiger ni aba Simba. So Kinyozi mwita inzovu. Mana, ariko ubundi kariya akazina The Ben azakiyambare neza neza. Tiger rikwiye Kinyozi. Ubundi iriya niyo ngwe yo mu gihugu. Neza neza. Hari abantu bavuga ati ngo nyamara ibiri hariya yicecekeye, ariko iyo uguteye ijanja uraryumva. Yari azi gufata ku gakanu. Baramwigishije, reka bamufunguye amarembo. Niyo mpamvu si byo nari ndi kukubwira, na turiya tuzina badufashe nyine kubera ko yari yari ataraza. Ataraza akiri kubekinga nyine soromba, ariko umusaza nawe arekuye. Ariko uzatinye umuntu, urumva, utakijya muri interview ngo yiyintroduce, avuge ngo eee, aravuga ngo yuhu. Ibyo gusa. Ugahita uvuga ati yo boy Bruce. So Kavuki. Ariko ba The Ben baracyayanywa, ni umuntu wanjye The Ben, ngo Meddy, Meddy, Meddy se ni iki? Eh? Umuhungu yubaha. Ariko man, muri kavukire namwe muri abantu banjye, The Ben ni uwo ku mafi hano ziniya, Meddy ni umwana wo mu ruturu, ariko jya wumva kavukire nyine, turi abasimu. Umunsi mwibasiye imvantara. Ariko na ba Lucky Fire turabasuhuje. Wenda umuntu nkunda. Ariko duhe ingero z'abavantara muziranye, suhuza abavantara muziranye. Suhuza abantu b'iyo i Nyamagabe. Za Gitima. Nese nta bavantara b'inshuti zawe ugira? Abavantara byangora, bafunga umutwe, ntabwo tujya duhuza. Njyewe ndagira ngo usobanure, ubundi mu muhanda umuvantara na kavukire wabatandukanyiriza he? Reba nawe gufata gikumi n'ikamyo. Se si nako igitiyo n'ikiyiko. Se wavuga ngo igitiyo n'ikiyiko kinini? Nyine wowe tubwira aho bitandukanye. Muvantara aba ari intiyo se? Aba yambaye bodaboda, kavukire aba yambaye masayi. Ni ukuvuga ngo ugiye kumvugisha amagambo menshi, dore ko abanyamakuru, urabona akamasayi karahenda. Ni agacumi, 12. Kandi amasayi wayogeramo, sibyo? Akamasayi se wakogeramo? Ni agakweto nyine ko kuba ufite twa umoja aho mu rugo, ukakambara nyine uri muri relax muri karitsiye. Nkuko umuvana utagura bodaboda, akajya yitemberana, akayogana ikiyede, ibintu. Urumva kavukire n'umuvantara baratandukanye. Abara kirindwi cya masayi, akavuga ati harimo imiguru irindwi ya bodaboda. None uwase sibyo tubwizanye? Kavukire nawe uri kwinjira mu ntuza. Hari abavantara, urabizi ko abavantara akenshi ngo aribo baba bayoboye amasibo n'imidugudu n'iki. None igihugu cyabura guha abana akazi bagira economy nk'abo? Neza neza. Ariko da hari ariko uko ugenda ubana n'aba ase ubona bo batagenda. Uzarebe abavantara benshi nibo bantu muri iyi minsi bafite ibituta. Bafite intuta, noneho babaye byajya nko ku mukobwa. Abakobwa we bo baransetsa b'abavantara. Ubona ukabona ewana mu gutaha amanutse yambaye ipantaro ya danger ya high waist igera hano, kandi ntabwo azi ko ziriya pantaro ni iz'abana b'i Kigali, agahita agura nk'urubara rudahuye kubera ko yabonye umwana wiyama. Kibaza igikapu ku mugongo, aho umwana w'i Kigali arakubita agasileyi bag ke kavukire rimwe. Ngo ni kandaranga. Hava amakuru namwe mubaza arara he? Yaba agiye. Masaba nyine. Abavantara noneho basigaye barivuguruye. Bari kugenda biminjiramo agafariga. Uzareba nk'abakongomani se bariza ko bavuga igifaransa kubera ko babanye n'abafaransa, nibo babakoroneje nyine. Ukuntu ugenda ubana n'abantu bigenda bituma ufata agasura kabo nyine. Urumva nabo wahuye, tubwizanye ukuri, wabana nanjye icyumweru, utwika gutya, wambara nkanjye, ubwo nyine nawe ugenda ushaka udusitire nyine wabataka. Ahubwo uti ntazajya agendana. Ajya nacishaho akavuga ati musa ka gakote kawe nkarohemo se? Akavuga ati musa pfa kukarohama, ariko nyine kugira ngo ndebe ko byibuza naguhama dufata akamoto nsanga ndi kumwe n'abajama banjye se uje na bya bipira. Noneho ibi hari ibipira byo muri abadoda by'ibidodo. Hari umuvantara navuze wari ugifite. Bamusuhuje. Ndagusuhuje umuvantara, abatipe bijida yagifite cyakaye kirimo ikirongo cy'ikivi gutya. Abavantara kubabaho nabi. Neza neza. Uzarebe nawe iyo bageze i Kigali. So kavuki, abantu bavuga ko nta kintu wageraho utiyushya kuya. Bruce Melody kugira ngo ahitinge nka Davido, Wizkid, Diamond cyangwa se n'abandi, bimusabye kujya muri Illuminati. Wamugira iyihe nama nk'umufana we? Bimusabye kujya muri Illuminati? Icyo kibazo kiragoye, ariko Illuminati si uko tuyumva, abantu bayirimo babaye iki? Nta musa imbere cyane, ahubwo ugahita utuzanira udukorabo tw'aba Chris Brown, urumva twaba Lil Wayne akoze nka buriya musaza afitanye nk'akaririmbo nkaba abarimo se barapfuye. Illuminati se ni iki? Ni company, kuko ntuzi ko atari ikintu ujyamo ngo upfe. I company izamura ibyamamare. Izamura nicyo yagenewe. Hasi ubundi hari umuntu upfa kabiri? Ntawe wabaho se gute? Hari irindi zina ry'umuntu wapfuye usibye umurambo? Mbabarira umbwire uko byagenda ko waba uri umurambo w'umuzungu, waba uw'umwirabura, uri umurambo. Niyo bagiye kugusiza bazakurura mu ki? Nawe ni ikintu cyagenewe kuzamura abahanzi, ahubwo ni uko wenda bya bintu nkubwira baje mu muziki mbere. Ese reka nkubaze, muri ino si hari umuntu wanga agafaranga? Hari umuntu wanga iki gikamera mbona kingana gutya? Si amafaranga yakiguze? Wasanga Illuminati yaragikoresheje iyo za cyenda na kangahe, kikaba kigeze mu Rwanda, haribwo agafaranga tukabonye. None Illuminati nyana Ubwo nk'umufana ibaye ibaho, bro, imbere cyane, amahiti menshi ukubita umva Kigali uyisaze. Bamwita Kavukire. Nibyo, abafana mufite aho mugejeje Bruce Melody. Ubona Bruce Melody ari iki yakora ngo abiture urukundo mwamweretse nk'abafana? Nk'abafana dukeneye ama events. Muri iyi minsi bagiye kuyarekura, tukongera kubona umuhungu wacu kuri stage. Turamukumbuye cyane. Niwe muhanzi wumva wazakorana indirimbo na Bruce Melody ukumva uranyuzwe? Diamond. Diamond. Simba na Tiger ubundi. Ariko Tiger ni izina rya The Ben. Oya sha, njyewe ntabwo, reka buri muntu agira icyo yita. Nose tubwizanye ukuri, Abanyarwanda ko bitwa ba Habimana, Habimana ni umwe mu gihugu. Ese uragira ngo ba Tiger babe babiri? Kuri njye ni Bruce Tiger. Melody waba umugeze mu Ni Tiger. Bamwise impyisi. Sawa nyine, oya. Cyangwa iyi ikindi gisimba gikara. Ariko ni uruzovu, ni icya erefu. So, Kavukire, ngewe nkurikije icyango uhagaze n'uburyo wifunze, ubu ndumva afite amatsiko. Wakugira Bruce Melody nk'icyumweru, icyo cyumweru wakoramo iki? Biragoye kugira umuntu nk'undi. Ariko nk'umuntu ufana Bruce Melody, ukurikira ubuzima bwe bwa hafi, mugize se ngo hari icyahinduka nyine bwa buzima bwa Bruce nyine. Kubera ko carrière arimo, yita ku muziki cyane. Iyo atari ku muziki aba ari muri siporo, iyo atari muri siporo aba ari kumwe na famille, ibintu nk'ibyo nyine. Nanjye biriya akora nibyo naba ndi gukora. Ibyo waba uri gukora. Yeah. Nyine aho ngaho n'ubundi waba ukiri Bruce Melody. Ndagira ngo Shaka mpinduke se? nyine ube mu buzima ngo ube icyamamare nyine, waguha izina afite nkawe Kavukire ufite izina rya Bruce Melody n'iriya miliyari bari kubeshyira ngo ni indyogo, wakoramo iki? Enjoy, kwenjoyinga tu. Cyakoze akazu nakagura, urumva? Wankubite iriya miliyari ni akazu, urumva? Ewana, utuzigo dushyashya. Ewana nyine ugakomeza gukora ikintu kizatuma ya mafaranga abyara. Abyara andi. Yeah. Ibintu nk'ibyo. Ukabanza ukagura akazu, ukagura imodoka. Ugenda mu kamarika Mercedes Benz, uzarebe ba Senderi ni za Gikeri, nako za Korora. Ariko buriya Senderi we yavuye, twabuze abamantara na Senderi we yavuye we, Senderi nawe. Buriya ugendeye uko Senderi umubona, ubona ari umuvantara cyangwa? Abo bagiye baba nka ba Rafiki. Ba Rafiki bavuye iwabo, bageze i Kigali bateza ikirimi cy'iwabo imbere. Abantu ugasanga bageze i Kigali bigize abanyamujyi, udutera imitwe, wavuze bacoga mwaba wabaga iki? Sindakumva. None ntabwo Rafiki yavuye Musanze, ntabwo yazanye coga style. Buriya icya mbere ni icyizere. Ahubwo nawe ibintu, biriya bintu biri bavuga ngo kavukire, kavukire man, kavukire ziza ubwenge, bro. Ese si ubyara? Tumaze kubona ko ibyamamare byinshi ari ibya kavukire. Neza neza, okay. Ariko hari abantu batangiye kuvuga ko Bruce Melody atangiye kuduhuka, bati ntaheruka kurekura umuzigo, Katapira imaze iminsi. Ubundi mbere ngo yarekuraga indirimbo buri kwezi, buri cyumweru, none urabona haciyemo hafi amezi ageze kuri angahe? Ahubwo ubwo abo bari kubitekereza, mutegereze ikintu kigiye kuza noneho kirasaza Kigali. Imperuka. Ni nyirakuru w'indirimbo igiye kuza. Uzayibona indirimbo njye nk'umufana umukurikirana. Noneho kabishywe n'ibintu basa nkaho byafunga. Ahubwo bafana ba Bruce Melody, mufate inkingo uko bikwiye, kuko ibi bitaramo tugiye gukorera muri arena, hagize n'umwe uburamo, byambabaza byatari. Ariko tugana ku musozo, harya batubwiye ko akaririmbo kagukorera umuti ari ikinyafu. Mbere cyane. Gatsibure twumve wenda aho karufuri nk'amagambo nk'atatu. Akarefure ntabwo ibaze nko kubwira icyamamare ngo duha kapera. Ndi gufacinga ikibazo, kandi abanzi neza bazi ko ndi sandefo. Reka nkubwire sha, nzakubita inyafu inyafu. Wa mugabo we, ko ntuzi wa muntu wamubabaza uri kumukubita? Ndakura kazi. Kariya kantu karankorera ngo Komana. Igoyi. Haba hahiye. Adashya. Bamwita Kavukire. Umuhungu wanyu. Nicyo babwira abavantara na kavukire zidukurikiye. Ndashimira abavantara kuko baje mu mujyi barakora imihanda nyine, iterambere ry'umujyi riraguka, kuko urabona iyo bataza nk'abanamba mbona ari ibimashini, nk'abantu bava za Ruhengeri. Ariko ubu ntihaza umwana, umugani wawe, w'icoga mwa ukavuga ati njya kogoshozaho intambara. Ko mparira. So ndashimira kavukire, mwarakoze cyane, mwatumye Kigali nyine, cyane cyane abantu b'i Nyamirambo, umurwa mukuru w'umujyi wa Kigali. So tugana ku musozo, Bruce Melody ahari aragukurikiye, gira icyo umubwira, cyaba igitekerezo, icyifuzo cyangwa ikibazo. Amusange nk'umufana wawe, ndagukunda byatari. Igitekerezo nk'abafana, turagukumbuye, ukeneye ama events yawe abantu n'ibintu bishyashya kabisa. Dushaka kongera gushyuha, kubera ko urabona niba bari kugenda barekura ibitaramo, urumva dukeneye n'ibitaramo. Yes, bamwita Kavukire, wari umukurikiye kuri Sky Nation. Ngushimira wowe wakanze subscribe, nawe utarayikanda nicyo gihe kugira ngo dukomeze kwagura umuryango wa Sky Nation. Ikiganiro umufana nakagaruka, uwo mubana buri munsi kuri mikoro ni DJ Sky P, naho kuri kamera muba muri kumwe na Joe Rasta Joe. Ciao.